Abana bacu babarokeye rimwe. Kasongo mbaliranga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Kasongo mbona Uri umusazi, uri umusazi wowe, uri umusazi, nakubonye uri umusazi, uri umusazi. Ngeze kwa gitifu, gitifu. Ushaka ko tugufasha iki? Wicaye mu biro. Yicaye mu biro. Ushaka ko tugufasha iki? Iyi ni mashini. Iyi niyo mashini yawe. Gitifu sha, Intwari irasa. nanjye ndi umugitifu. Wamaye na kano. Oya, aka ni akanjye, ni akanjye. mbaliranga Ni suka. Uzi ikimenyetso cyaho gitifu ni ikihe? Uzi ikimenyetso cyaho gitifu? Uretse, uretse, wowe umukira umwenda, tekera umwenda. Iki se ni igiti cy'imvi imbere. Umukira umwenda wa runo we. Sha. Reba, Ntabwo mbyitayeho. reba twase. Yego. None nakubwira, ndegera n'imodoka mu mufuka. Mbere ngiyi. Ngiye mu kirere. Do, reba. Reba. Agashishi. Oya ni agako. Iyi ni imvubu. Inzovu. Imvubu. Araturya. Ujya do apu kibaya agashisha hedo kibaya agashisha. N'agaserebanya. N'agaserebanya we. Iyo ni inkoko iri kugira ngo umuserebanya itakurya. Iri kugira ngo umuserebanya itakurya. Agasunzwe. Hanze nkwere. Ni agakeri. Itakurya sha. Hanze nkwere. Agakeri. Hanze. Iyi ni agaserebanya kugira ngo Nabonaga ari agako. njye nabaye umusirikare. Agakeri. Nabaye umusirikare. Ubundi twari twibaga mu gisirikare gutya. Urumva? Njye ndi umusirikare sha. Ndi umusirikare. Ndi umusirikare. Nagukoma. Ukoma? Igikoma? Igikoma? Oya agasuka. Agasikari natanga Agashishi. Ku murenge, no ku murenge, urumva, ku murenge ntasize imodoka yanjye, urumva, no ku murenge hariyo na mama, urumva. Indege yaratugurukanye urumva. Indege, yewe, indege ndayibuka sha. Igitogotogo. Sha, indege ibikuruza inda. None indege iba ifitemo n'agasosi, urumva, bayirisha ubugari, bayirisha ubugari. Uzi kurya ubugari bw'amateke? Yeah. Ariko njyewe urumva. Hari ahantu ngiye kujya kurya mu kanya. None se ejya ikintu bita bizu urakizi? Oya. Bizu oya. Nzagasomyo, nzagasomyo. Bizu barayifata, urumva? Eh. Barayifata, niyo bareresha abana. Uzi ko Bizu kwitama. bayiteka no mu Hari gakoma. akaririmbo nigeze kumva ngo bizu kwitama. Ne kandi nka Nkumbuye akagage. Akagage ni agaki? Ntabwo ukazi? Baragatwara? Oya. None reka nkubwire. Baragateka. Akagage. Oya, ikigage. Reba. Kandi uri umusazi. Undi sazi. Nani wowe musazi? Umusazi ni wowe. Aho ubera umusazi, uri sheri wa mudugudu, uri umusazi. Umusazi ni wowe. Iyo dore ikintu kigaragaza ko wasaze. Hano harimo amafaranga. Aya mafaranga. Ariko ni ayanjye. Imaho. Wapi? Maho. Wapi? Maho. Eh. Imbere. Eh. Maho. Yesu. Abasizi bundi ku kibiya turiya ko uri kumfura. Ni wowe musazi. Umusazi ni wowe. Reba icyenda cyawe. Yewe ndi gitifu. Reba. Gitifu w'akagari, urumva? Gitifu we. Reba ibipapuro. Kinkiriye ku gitifu. Mbanze nkubwire. Unkiriye ikote gahambirwa. Ese ni igiti kuvuga ngo umuntu ataje. Ahubwo Unkiriye ikote. kanigira kwirira ndekane n'umusazi. Ndarijyana ku mukorodo neza. Batetse utu. Ndarijyana ku Ubugari mukanishi. bw'amateke Sha. bara. Ndarijyana ku mukanishi sha. Bimu. Bimu. Hano muyi n'abasizi kandi mbonye nk'umuhungu wapfuye uruhe, umbabare ugende gake batagukubita. Ubu nanjye ndakomeje ngiye kureba umugore wapfuye uruhe aze arebe umuhungu yasaze. Ugende gake. Muze tugende. Bim. Ya. Muze, muze. Twagiye, twagiye Kimironko. Agahita bayikata. Urabona ko ari agashishwara ngo narasaze umuntu ukata imodoka gutya yarasaze. Ndi umusazi. Umusazi. Ndi umuntu muzima wuzuye furu. Koko nibyo. Mama. N'umusazi atinya nyina. Haguruka se. Siko koko yasaze. Oya. Siko wasaze. Mama. Wa muhungu atugiriye neza rubanda rutaratota. Ngwino Ngwino tugende. Mwana wa. Mwana wa. Ibyaguteye ni iki? Mama birangije. Mba ndamubonye, baretse. Mba ndamubonye, urumva? Ndamubona, mbona ni umwana mwiza, urumva? Ndamufata, mpita nsanga ni ihene. Mama, ihene yariye ibishishwa by'ibitoki. None pasiteri ahita ansengera. Pasiteri ahita ansengera ngo padiri mu izina rya Yesu. Amen. Mutagatifu, amen. Mutagatifu. Hana mwana. Tugende. None na sheri wanjye sha. Sheri wanjye. Sheri wanjye. Twahuriye mu kigo. Mu kihe kigo se? Ubu ninde wagukoze bino bintu ko? Nyine sheri wanjye twahuriye mu kigo, urumva? None ndamubwira ngo hinga. Bamurangije. Twararondomeye. None yaje kuvuga ngo hinga, ahita ansoma. Mbaza ngo yansomye he? Ahangaha. Ngaho mwana wa, fata imodoka yawe. Ngaho papa nsoma. Fata imodoka yawe. Akira. Mwayihangane. Mujyemo, inyuma mujyemo. Mwajyemo. Tugiye fata inyuma ze. Yihuta ariko fata inyuma tugende. Bari benshi. Ngwino. Ihangane muhungu wacu ko wasaze. Uwacu, mwana wa. Bayo n'umusazi atinya nyina. Abana bacu babarokeye rimwe. Mama, urumva none mama. Agaserebanya. Katwiririmbire. Ngaho mwatuka mwabisazi. Mwabasazi ngo ese ko utari kumfasha. Ntabwo tugenda. Kumva mfuye uruhu. Nimba arabaro ariko wigize umenya umuntu wakoye. Ndayikata. Birakabakunda cy'umukendero. Uyu mukobwa sinanamu bazana Daniel umugore wawe. Sinanamusabishije ejo bundi. Ubundi ariko nabibonye ni ishyari. Ni ishyari badufitiye. Yego. None se ni gute baroga umuhungu wawe? Barangiza bakaroga umukobwa wawe. Noneho ikindi urabeshya. Wina barasaze. None se reba inkweto ze zigwize zitwaye mu ntoki. Ukuye dore hariya, dore yari yacuramye mu ntuza mu mikoki ijyanye indi y'igiriya. Arya urenze kuri wa mukoki wo hepfo. Mu gacyamo hasi ngo niba bahita kwa ndezi hasi hariya. Mukaba urenze kwa ndezi? Ye aho. Hepfo kwa bihezana. Dore ntureba yageze. Ahubwo rero reka tujye kubavura. Nta kuntu wamfasha. Njye ndemerana rya tungo nditaha. Yego ndakumva. Noneho turangize tujye kuvuza. N'ubundi tujye kubavuza turebe ko bakira. Reka duce mu myanya. Niko mada. Ashaka kugenda. Mada oya, shaka dufasha. Gihungu. Ese ni uwanjye ariko yasaze cyane. Yego. Ndi kubona uwanjye yasaze cyane. None se ufashe umusazi wawe nanjye ngafata uwanjye. Nagira ngo tubavurize rimwe. Yego. Tujye kubavuza. Ndetse uri kubona batasaze bimwe. Ndi kubona barasaze bimwe. Miyaye. Kwa muganga we. Basariye rimwe. Yego. Tujye kubavuza. Noneho Rufende mfite ibihumbi mu rugo 6,500. Yego. Amafaranga. Ya. Navuye kujya kwa ariko wamfashije waki. Wamfashije. None se nyine unose Ni keza. Fata igihungu cyawe ariko wamugana.